Banza uhengure isafuriya ihenguke. Urakorera ibintu kandi utameze nk'ikijibwe. Ukaba ubugari kirava umuntu uteka vuba vuba umuntu yirira. None se ndashira mu mazi gakiri mabisi? Shyiramo nkeya gute? Mama, ifu wayiguze, wayihashe. None se washyiramo nkeya, amazi ko ari makeya wa muntu? Iyo wongeramo kandi. Yego, biki? Kira vuba vuba, cyumba vuba umuntu yirire. Uri kubara amahera, uri kubara amafaranga, uri gucuruza soya, uri gucuruza ubunyobwa. Rebera kuzagira maze ujya gushigisha igikoma, biri kugira aho bigafata. Gira vuba. Wabuze se ikintu ufatisha? Wafatisha ibyo bigutera cyangwa ugafatisha ku kanwa kawe. Ndebera ku izina rya. Gira vuba. Uragira niba ari kubirindura ukabirindura, nkamenya ngo urabirinduye cyangwa mbo kubirindure. Ariko nyamuka bura, kuko mu by'ukuri ubundi kubukora ntaca. Ntabukore se, kore nyine ibyo urakora vuba, ariko umuntu ugirira menya ngo Kuko umuntu gusimbagurika iki gihe wakerewe kurya. Ndebera ku izina. Okay, ngabimene, bimene, ubukureho, bumene, bumene. Cyumba, cyumba neza kandi ucumbe, bicumbeke, bicumbike. Betse itonde, manza ngushigikireho n'urukweto. Uri kuribwa aribwa mubi. Shiki nyine, cumba, cumba ibyo uracumba. Ndashaka da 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 da. Yego, doti ako ugomba kugaramugaye cyawe. Ako uzi ko nara gukubita umwuko wa besire waje gushwaguzwa no kubera. Ujye kunkubita umwuko wawe. Ganda. Ngankubita se nteze impanga, umva, nteze impanga, ngajanjura, janjura se, nateze impanga, mbabarira, janjura ni ku izina ry'umva, nateze impanga, ngajanjura. Kandi inkungu z'inkwashokaga agace kari kuyireba. Gitumye nca mwibondo mu rubavu. Nyamukambwe, inkungu zirihigaga. Cyumba vuba vuba, cyumba bene wanyu. Ubwo ntatetse umpagarikiye ntabwo byasha. Okay, ngabireke, bireke ku izina ry'Imana, bireke, bireke, bireke. Bireke, bireke. Gira vuba umuntu yirire, kukubwira ngo nkeneye kujya. Aski. Si wowe kureka ukaburya cyangwa nzakwica. Ariko se ushaka kugira ngo ugire ibintu bidahiye? Nzakwica, nibyo ndi kukubaza nje, nzakwica, nzakwica. Weho utari wica n'agashishi ukica njyewe, weho nashiramo ukamwavugiriza wowe wanyica, waza biki? Ngareba ibyo ukoze. Nari ibi byose nari wowe. Jewe si njyewe gute? Ako si uri kumpagarikira iri boro ry'ubugari, niryo uri kumpagarikirira wa mugabo we, kuko Nyinagira. nawe. Buracari bubisi. Haribwa abapfuye barihuse batari. Gira buracari bubisi. Ma cyakoze nyagasani. Koma. Kirwa vuba. Uzi ko na nyoko kukubyara yikijije amahwa? Kuko iki? Wari uzamugambira mu nda. Nyako niwe wabyaye umuntu muzima se? Urutwa. Ariko wakora ibyo urakora ukagabanya amagambo. Koma. Wabaye iki? Uri kwitetebanya, uri kwibarantura, uri kwibaransa utingita sibwe kibuno gubuzaga ugeze gurutura wese ku buryo wadudubiza, uri kududubiza, kududubiza. Wambabarira wa mugore, wambabarira, wakora ibyo urakora ukabikora ntibakwe ko nakubwiye ko nshonje. Ndakubwiye ngo wasonza wareka, nje mfite amagufa mu nda, ntabwo ndi umuntu, hari ahantu nariye. Ko mama rero we nabera niho nabona umugabo umeze nkawe. Nitambukiriza. Ngo ariye sura mama. Ibintu byase nuko bikora nk'igihwinini. Higeze nk'amaguru. Igicucu. Higeze nk'amaguru. Ikijibwe. Kontoni. Umeze gute? Gafa ntundire ubugari, ndakwiyama, mufite goma cogani ngo ni ibirayi. Ugatekereza ko nateka ibintu ntarabijyaho. Teka goma, tetete goma tebe kanyu. Jevo. Cyariko nabutaruwe nawe. Ibi bintu wabitetse nta munyu urimo de. Uritondesha umuntu. Ariko ndi itungo, ndi ingurube, ndi impyisi. Igitsina gore twagenewe guteka mu gihe ari ngombwa, mu gihe umuntu atarwaye. Izi ni imirimo zacu zitureba. Gute wivanga ibyo byo none ntabitunganya ku buryo byagira igihe cyo kuja. Haracyaburamo iki? Niki kikiburamo? Haracyaburamo ubwo munyu. Rindagira bisura bisubiza ku ziko. Ariko si uri gukora defile wa musaza we, ariko nyagasani ubusambo buragwira. Si nk'aka kantu nagiye kugasanga ndi kureba he. Wasubiye iwanyu ko ari we ugiye gusanga ntuza semuharasi. Ubu kiba muri kumwe, ubugabo atakibufite. Wagiye he? Atakeba. Ntiwari Buciye. Ntiwari uri kunyirukaho kono kankundaga. Ariko ni ukubera iki ikintu cyitwa ibibazo n'uburwayi mubisekanaga? Niba yaracitse ubwo bugabo bwe kubera uburwayi, uri kumwisekera waje ntabwo bwacika. Ide hinde. Ndakumva nawe ejo bwacika. Maze karagenda karwara muru iswaza kuntereta, baranyinginga, banshyiraho n'amafaranga ko batagampaye, ngo nzabazampa ngo nk'100, ngo bazampa ngo n'icyana cy'intare, ngo ningufashe, ngo batabara, ngo nkabajana ubwo bwahuro, ngo nkabona unguku. Wowe ko wirenganya ngo utuye i Kigali, ngo wubatse amazu, ngo amagorofa agerekeranyije, gari hehe? Gari hehe? Ntari ngaho ndi gusama isazi. Ninda gushitura ntese, wowe ugashiturwa n'iminsi. Ubwo n'amacinya akarindagira, nawe naje kuruhira aha ngaha mw'ubu bukoye. Wasubiye iwanyu, wasubiye iwanyu, teka vuba ubwo bugari nirira, gira vuba. Umuntu uraja ku muntu ntamuveho akantu. Gira vuba vuba, yari impiye. Bashaye bubisu gira bubirindura, hacyabura amakara. Mukambwira, reka nze nkubwire nje. Bwakenyuka. Nta n'umuntu iwacu wapfuye guca ibintu by'agasuzuguro n'agasumbirizo. No Nyirabutaro dona ntabwo ari ukomeze, ntabwo nje sinagufa bazaje baca ikoma bwikorere kugira ngo ubone ko nje nta n'umusinga. Haguruka aho ngaho, haguruka aho mbyikore, haguruka, haguruka aho ngaho mbyikorere, haguruka se mbyikorere, haguruka. Ngaho ntiyemere, ntiyemere mbyikorere. Umuntu aba ari gutekereza ngo ubwo ugeze mu zabukuru uzacoka, noneho ukaba uri gukuzigiza. Ese kandi mbukore urukundo uhirira mu ngoma ya uyu gutwira ye. Ntawe ijoro iha agaciro, uhe n'umuntu agaciro. Uri kugira gucuka. Icyo nakubwira. Ngaho ndakwinginze, ngaho unkore. Nakubwiye ngo ingezi ya cana igeraga biragenda. Siko rero ngo urukwiredembye urukundo ngo ngiye ngo wasohoza undi, ngo watunga abandi bagore, ngo wagira gute, umugore wakorera ibi bintu akemera ninde atakotsa ubwo busa bwawe bugakunda kwangana. Rindagire nabi, bari kubona ko ikorera ibintu bya. Ndavuga ngo rundi yagusukamo amarike. Ngamba ndakwinginze, ntabwo ndongera kukubwira nabi, ngabo unkorere, ndagusabye, sibyo? Ngabo unkorere, ngabo unkorere, uri mwiza usa na bike, uriho uriho gusa singo pucuri wawe, ngabo unkorere. You will never forget you. Kazura karasiteka umusesa wa imisaya y'abasaza ikagororoka. Yego simbi, ngabo unkorere sha. Yego yego sha, nuko ndagukundaga, usa na bike, usa n'amuzi ko kwiteke. Yego buno akukubunaba nabi, ntabwo babujagezaga gutya, ntabwo wakora utari ni ngombwa ngo ubugire nk'uruko kubona mukajya ngo. Wari uvuze ko ushize baro hasi tukaba tugiye kumvikana, ukaba wongeye gusaragurika nyamukambwe woroheje uburwayi bya bike. Nese umuntu ngombwa ngo urepete ritime tubaga dufite mu buriri kubuno bara. Ibyo ndi. Bajya ngo ruguhane inkoyo. Ndakubwira ngo ibyo ndimo ndabizi, kuki ugiraga amagambo mbere y'umuziki n'ukubera. Cyo shamana ugiraga amagambo nkaga bagombozi we. Cyakoze nyamuka ku izina ry'Imana nibyo wakakwemeye. Iyo unyanga umva neza neza ni gucyo bibaga bimeze. Gira nyamukambwe urindayo. Nyina hasi uzatega ugutwi ako siko ubaga watwawe wamenya ngo nibyo ndende bikurikirana iki sakoze tuvuze ngo tagira gira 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 nyamuka. Menya ntubyaga ntabwo byashe. Nyine reka nkubwire ubu bugari nabushize mari inusu, none ndi kubona bugiye gushira igice kira teka. Mukambwe iyo nda yawe nihigirwa ntabwo ari ihahirwa, si byo koko. Ntabwo bwapfanuka arakabura amasafuriya sha akwisabuze n'umukongomani yanje isafuriya se akwisafuriya nta kibazo cyayo. Nyamukambwe waje urambabaruka ukareka kwiziba mu mirimo z'abagore ku izina ry'Imana. Nivanze mu bikizi. Mana, ni ukuri aba bakongomani bagiraga amasafuriya. Gira rero, gira si ubu nk'ibi bintu nk'ibi murabijya gihe ki hariya. Mana, kuko wambabera, kuko wa mugore we nimubona kubwa gukoresha iba. Ariko nyamuka waje urambabara tukaja Nyine cumba. Tukaja umujogo umwe, warangiza ukemera kuko tuja inama. Gucumba ubugari hano kenshi kare. Ariko sindakora, umbuze nkore, umbuze ubwo. Bashorenda. Bashorenda. Ntabwo njya kuguhagarara kandi bisahani yewe. Niba ari ugukunda umutsima, niba ari ugukunda ibiryo, niba hari yanyweye urumogi rwo kugira ngo agire inda nini, nayobewe uyu musaza rwose. Gira vuba. Wiki. Narishirushe, nshiramo umutsima. Umutsima gugiye urabukamije, urabukamije nyirabutaro. Niba ushaka kubaho no kuramuka, mbona umutsima gwanje. Nyamukamba. Mbona iki? Mbona ubugari bwanje. Reba ku izina ry'Imana. Gira utwo turaye rero, ufatisha utu tuboga.